consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. Muze mujye kundongora. Ariko se mwebwe ndabaga ngo muze mujye kundongora mukiga. Toka turekure tugerere kwa Muze mujye kundongora. Yagutindagira bindi bifata abantu ku ngufu turangwa. Muze mujye kundongora. Ntabwo tuza. Muze mugende mujye kundongora. Ntabwo tuza. Ntabwo turi buze wa mukobwa we, ariko uyu mukobwa ubundi isaha kasamu. Muze nyine, urareba njye mfite ubushyuhe. Ugize ngo Ubushyuhe? Muze, ni ukuri do, ni ukuri do. Ubwo bushyuhe si bwo, reka ta, reka mubwire wa mukobwa we, urumva yewe, igirayo kigenda. None se muze, ntabwo uri bunkore? Iki se, iki? Iki nase ubwo ni wowe nje kureba? Muze, nahigahiza ahantu hose, ikintu kiri bumare ubushyuhe ntakibuze, ngize amahirwe ndakubonye muze. Ebe we ebe! Ese muze, mva ni ukuri Imana pe. Iki? Muze wawe, muze. Oya. Wankorera. Oya rwose, oya. Muze, wankorera. Ese muze koko? Ebe ariko ebe umukobwa wawe ariko aya ya ebe, oya aya, mujye mumenya ko Ese muze, wambabariye. Ariko se umukobwa we ngo ni ubushyuhe gusa, ebe we, ari wewe. Muze, wankoreye koko. Ebe we. Ariko madamu, uyu mwaka imvura yari yabuze. Wahora n'iki se ko ariko ntacyo? Umva, twari twakuyeho. Eh? Yewe, reka nkubwire rero, ibintu byose ariko nta kibazo pe. Ubu noneho ibigori byareze, uturayi twarariye, n'ibisusa nabonye birimo da. Ariko se abahinzi barimo bahinga neza n'ahandi ku mucyamo? Barahinga, ariko uri guhinga hamwe ruguru ku mutwe wo ibirayi Yarabitwaye. barabijyana. Ah, abahinzi n'abatindi biba kubi ahubwo se. Amata se, amata ya zana. Rero reka nkubwire muzehe, wowe ntabwo uba uhari, mfite umushumba hariya, iyo atogeze icyansi neza ngo agishyiremo yitire acoze neza, amata arapfa. Ubundi se ari hehe? Ntabwo nzi iyo yatembereye, ariko si bya kaguneri ibyo urabiyobewe. Ubu ngubu ashobora no kuba yagiye guhunahuna ibigori. Ariko urakina n'abashumba mwe, oh, uzi ko atereka umufuka mu gitondo ntayinka, waza ukareba ugasanga umufuka uri aho ngaho we. Kaguneri, kaguneri! God have mercy. Kaguneri! Mbese muramuhamagara wamubona? Ntabwo numvise. Nita boss. Abagenda babatabata wagira ngo ni igikeri wamenye. Dore Ako si uyu. Ariko se uri umusazi? Umushumba we ni bwa gatike. Iki ni igihe niko sha, wari uri hehe? Oya, niyigera. Nari ngiye kwahira boss. Igira aho, igira aho. Kuva mu gitondo inka itarajya koko. Boss, akazi kaba kabaye kenshi. Ariko madamu, ubundi umugabo ibyo bingana iki? Kagune, usabye ibindi. Inkono nyirebaho. Boss, banjye mbona ibiryo bidahagije. Ugize ngo Kuko ndya isahani imwe mu gitondo, wakigoryi wewe. nkongera nkarya indi saa sita, nkongera nkarya indi nimugoroba, kandi njye nta sahani imwe njya nduhuka. Ese boss, ubwumva bihagije koko? Dore nanjye nakagombye kujya ndya buri saha uko nkora. Ariko reka nkubaze, ubu waza urya buri saha, mu gitondo saa 12 ibiryo, saa 2 ibiryo, saa 3 ibiryo, ubundi iyo nka wayijyaniye ko wumva Mva se abantu, mureke mbabaze, ariko si uko mbona muri ngegera, ubundi mwebwe naba mbabazi. Ubundi se muratubaza iki? Ariko bitewe n'ikibazo afite, mwebwe napfa kubagwa. Uratugoye mu buhe buryo, mukobwa? Ariko Kagune, ibyo avuga ni ukuri, buriya umushumba utariye ntabwo yahirira inka. Oya pe. Ni ukuvuga ngo rero bate Kagune, Yego atamabuja. ujye ufata ijage y'amata, Yego. ufate ifu Yego. igikombe, Yego mabuja. ukoraga igikoma, umenemo ijage y'amata, hanyuma icyo gikoma cyose kizajya kiba ari icyawe. Hanyuma se nurenzayo amasahani abiri ntuzabuhaze? Eh mabuja, urabyemeye? Erega Kagune, ntabyemeze. Yego we, noneho rero umva nkubwire mabuja, mabuja, noneho rero ubu njya guhita njya kwahira, sibyo? None gahunda natanye nawe mu gitondo, noneho inka nazo Cyane rwose. ndazipfuka. Oya. Uzipfuka. Ujye uzipfuka. Noneho reka nkwereke, ubwire n'ikindi. Nujya umara kwahira ubwatsi, inka zimaze kurya, ujye uza woza ibyansi neza, nzakongeraho 5. Ngase yoke. Yego Ngase rata. yoke. Yoge nyine, anoze ibyansi. Yoke ajya he? Kutansubiza se? Umva, njyewe ikibazo mfite ni icy'ubushyuhe. Turashize none. None se muko kubona n'amazi twikoreye tukaba tutari wasake, muragira ngo tukuzimye gute? Wa kigoryi wewe. Munzimye se? Njyewe nabasabye amazi? Ntese ubwo ni igiki uri kuvuga? Nababwiye ko njyewe mfite ubushyuhe, man, njyewe mfite ubushyuhe. Ubushyuhe maca, icyo kibazo uracyumva gute? Njyewe ntabwo ndi kucyumva na n'ubu. Ubushyuhe se bumeze gute muko? Ko tuzi ubushyuhe bwo mu ziko, wowe ugize ubushyuhe gute? Nababwiye ko muri ngegera nta n'ikintu muzi, munyumvire nk'ahantu mungejeje. Ubu si ibintu ndi kubabwira n'ibyo muri kunsubiza bihuriye? Nyine atembera nk'abandi bose, erega kumuzirikira hano ntabwo ari iryo tegeko. Ariko boss, kuki uri umugabo? Turashize none. Umushumba ni umushumba. Boss, ahubwo ariko Mu nka. Boss, ibyo mabuja avuga ni ukuri pe. Mu nka. Oya, nawe nukoroniza umushumba se akagenda uzaza. Mu nka. Kabune. Karame, mabuja. Ndabyigaho sha, ndabyigaho. Ahangaha. Yego rata mabuja. Ndabyigaho. Boss, icyo kirafuye. Sha, ibyo mukoresha nzabimenya, murabeshya. Twigenge. Mugiye hehe se? Ariko se nimba mudashaka kunzimya, mwandangiye umuntu uzimya basi. Ariko ubundi ufite ikihe kibazo? Man, mfite ubushyuhe. Ariko se ubundi twebwe uratubwira kukuzimya, turi za kizimyamwoto? Washatse hari kizimyamwoto ikaba ariyo ikuzimya. Nyine mwebwe nababwiye ngo nimba mutabishoboye basi nimundangire. Amaca, twigendere man, uyu nguyu nuba ari kwica imirimo. Ntabwo mugenda nese man, mwandangiye koko. Ariko muko nimba uri kunyura mu nzira nyinshi ukanga kudusobanura neza, utega abandi mure tayari. Twigendere mwana. Mva babwire, muze mujye kundongora. Ariko se mwebwe ndabaga ngo muze mujye kundongora mukiga. Toka turekure tugere. Muze mujye kundongora. Yagutumbagira. Bya bindi bifata abantu ku ngufu turava we. Muze mujye kundongora. Ntabwo tuza. Muze mugende mujye kundongora. Tuza. Ntabwo turi buze wa mukobwa we. Ariko uyu mukobwa ubundi si akasamo. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Rekura wa mukobwa, ntabwo tuza. Turekure. Reka kukurongora nawe. Muze mujye kundongora. Ntabwo tuza. Turekure ahubwo twigende. Ibi ni bya bikorwa bifata abantu. Iki gikorwa si igishitani. Turekure. Yesu we, indaya mbaya. Ariko se ziriya ntumbagane ndazibwira ngo zize zijye kundongora zikanga, ubu koko baracitse. Ubu koko ubu bushyuhe burakomeza bungeremo umubiri wose, ubu ndabukizwa n'iki koko? Sha mana yanjye. Satani. Uyu munsi amata aranyica, ndanywesha ijage, ndabyibuha we, ndazipfuka. Noneho ntekereje ko mabuja yambwiye ngo nzajya afata ifu y'igikoma nkorogesha amata, ubwo amazi ntayarimo, amazi ni amata, mpita ku mutima. We mbega ngo biraba byiza bikananyura umutima. Mama we, reka nkwahe urukundo nkunda mabuja, amenye ko uri umuntu pe. Bimeze bite muzehe? Bimeze neza mwa muko, urankanze rwose. Ndagukanze? Utumye urankanze rwose. Ese ubundi kugenzwa n'icyo ugeza nute? Sha nyine nkubonye hariya numva naza nkakwegera. God have mercy Nyegera upon us. Cyane. Urankanze kabane. Ese reka no kwahira tubanze tunaganire. Tuganikize kandi wowe. Ese ubwo rero mvuye haranza kukureba njye nawe twabura ibyo tuganira? Genda. Ariko tuganira, njye nagana iki nawe koko? Ariko mwa ko muri abana. Hasi ubundi igihe amajipo mwaza mujya muka ahandi umuyaga yenda kubihuha. Muze gutya se? We ibyo ni ibiki mukora koko? Ibiki se ubonye ibi? Ubwo si nk'ubwo ngubwo mwaza mugura ibintu birebire bigeza ku marenge koko? Ibyo ni Ubwo ibiki? se muze, urabona iyi ntuza? Efe, ariko we mwaza mugura ibintu bibakwira. Mbwira neza. Muze gusa waretse tukaganira nk'abantu bakuru. Mwese tuhagana iki wa mwana w'umukobwa we? Muze nyine urareba njye mfite ubushyuhe. Ugize ngo Ubushyuhe? Muze ni ukuri do, ni ukuri do. Ubwo bushyuhe bwo reka mubwire wa mukobwa we, urumva? Yewe, igirayo, gigenda. None se muze, ntabwo uri bunkore? Iki se? Iki? Iki nase ubwo ni wowe nje kureba muze, nahigahiza ahantu hose ikintu kiri bumare ubushyuhe ntakibuze, ngize amahirwe ndakubonye muze. Ese muze, mva ni ukuri Kumana pe. Iki? Muze wawe, muze wankorera. Oya rwose, oya, oya, yewe, oya, oya. Ese muze mankorera? Ese muze koko? Abariko abariko, aya ya oya, aya menya ko Ese muze wambabariye? Ariko se mukobwa we, nguri ushobora gusa we ari wewe. Muze wankoreye koko? Aba we. Muze, muze wankoreye koko? Manipulate mami, you.